aja kuri za YouTube kugwana umuntu ihamagawe n'Imana ntabwo aja kwiyambaza ubuyobozi ntaja mu rukiko umuntu ihamagawe n'Imana iyi kibazo cavutse arafukama agasenga Mose na Aroni bikubita imbere y'Imana barasenga kubera iki nuko bahamagawe n'Imana ikimenyesho kigaragaza umuntu ihamagawe n'Imana umuntu yahawe niki cyubahiro ntabwo yigwanirira ntabwo yiyambaza inzego ahubwo yiyamaza iyamuhamagaye agafukama kuko yahamagawe n'Imana iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ngo ahamagawe n'Imana Datani na kwa na Abiramu bakomeje babishakira icyubahiro bashaka icyubahiro Mose arabwira ati ejo Imana izigaragaza izerekana umuntu yahamagawe uwe yahamagaye izamwiyegereza ngo bukeye bwaho ngo Mose ngo aravuga ngo noneho abari ku ruhande rwa Datani na kwa na bikiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe hari bigaragaza umuntu ashaka kino cyubahiro abantu bishakira kino cyubahiro kizakugaragariza abantu ashaka icyubahiro icyambere Barabesh. Abantu bashaka ino cyubahiro baragambana. Abantu bashaka ino cyubahiro batanga za rusuko. Abantu bashaka ino cyubahiro bikundiriza abayobozi. Abantu bashaka ino cyubahiro nta byaha na bimwe bakora. Bakora ibyaha byose kuko barimo bishakira iki cyubahiro. Ariko icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni Irembo rya TV. Irembo rya TV. Ndagira ngo rero tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye ku Irembo Ryera TV kandi tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye kandi tubabwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo Irembo Ryera TV nicyo tugira siroga ivuga ngo holistic of the life cyangwa se tubadushatse kuvuga ngo ubuzima bwuzuye kugira ubuzima bwuzuye kandi bugwiriye mo inyigisho ubumenyi ubwenge financial ndetse n'ibindi kugira ngo abantu ba babe mu buzima buguziye nkaho iyo niyo misiyo ya Yesu rero turagira ngo tugusuhuze wowe udukurikira keshi tukwifuriza umugisha w'Imana ariko tunongera tukanakwibutsa ngo Imana iguhe umugisha wowe wemeye guhagarana natwe ugakora subscribe ariko bikarengaweho ukanabwira n'abandi bagakora subscribe ndabizi kujya ukora share ndabizi kujya udufasha mu buryo umwe cyangwa ubundi habwo umugisha rero aho ngaho muri ibyo bihugu ndetse n'abari mu Rwanda n'izindi shuti ziri hano mu bihugu bidukikije mwese ntitwabarenze ngohe Irembo Ryera ibifurije umugisha w'Imana turi kumwe n'umushyitsi aje kutuganiriza ijambo ry'Imana Imana iramutumye kandi aje kuvuga amagambo akomeye ndagira ngo tumuhe ikaze aza no gukomeza ariko namwe ndagira ngo nkamwe nk'abanyamuryango bacu mu mwakire kandi ibintu byose biraza kumera neza reka adusuhuze abanza twibwira amazina muraza kumwumva ari kuvuga ariko murahishiwe mukomeze mukurikire Irembo Ryera TV mwahisemo neza mwatangira mwibwira abakunzi bacu murakoze cyane nitwa Manda Kize Eduare murakoze cyane turashimiye ko mwatumiye ku Irembo Ryera TV Imana ibahe umugisha yego Imana ibahe umugisha ndagira ngo nubundi dufate umwanya wo kubasengera muganiriza abantu ijambo ry'Imana kuko barikunda kandi rifite imbaraga mana turagushima kuko uri Imana ishobora byose urera kandi urakiranuka uri umunyembaraga nta wasa nawe ndasenze kugira ngo amavuta yawe amumanukire kandi umuhe ubusobanuro burenze ubwatekereza umwuka wera mubeho nkuko asanzwe mubaho amavuta y'ubuhanuza mukorereho mu izina rya Yesu amen amen karibu cyane tongeye tubashimira tubahakaze mu jambo ry'Imana tugiye gusoma mu rwandiko rw'Abaheburayo igice gatanu umurongo wa kane n'uwa gatanu turasoma mu izina rya Yesu nta wihaje cyubahiro ahubwo ahamagagwa n'Imana nkuko Aroni yahamagawe niko na Kristo atihimbarishije kwigira umutambyi mukuru ahubwo yabihawe niyamubariye iti uri umwana wanje uyu munsi ndakubyaye amen tujye kuganira ijambo rivuga ngo nta muntu icyo cyubahiro iki cyubahiro bibiliya irakivugaho icyubahiro kirubwoko butatu icyubahiro cya mbere ni icyubahiro cyo kuzamuka mu ntera icyubahiro bita icyubahiro cyo kuzamuka mu buryo bw'isi iki cyubahiro rero mu giheburayo bacita hodi iki cyubahiro rero cisi kiboneka muri Daniyeli
muri Danieli igice cya kabiri umurongo wa gatandatu. Igice cya kabiri ikicubahiro ni icubahiro cyagenewe abakozi b'Imana. Ikicubahiro cyagenewe abakozi b'Imana ni iki dusomye mu Baheburayo igice cya gatanu umurongo wa kane n'umurongo wa gatandatu. Ikicubahiro mu Giheburayo bacita hadari. Ikicubahiro ni cyagenewe abakozi b'Imana. Icubahiro cya gatatu ni icubahiro cyagenewe cyakizahabwa Yesu Kristo nahishugwa. Yesu Kristo nahishugwa niho ikicubahiro tuzagihabwa. Ikicubahiro rero kizahabwa abantu bihanganye. Ikicubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Icubahiro rero umuntu ashobora guciha cyangwa gihabwa n'abandi. Ariko biravuze ngo ikicubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Bibiliya yavuze ngo nk'uko Yesu nawe atiha icyo cubahiro ngo yagihawe ntiyamubwiye ngo uyu munsi ndakubyaye uri umutambyi mukuru mu buryo bwa Melikisedeki. Ikicubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Imana nishimwe. Ikicubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe. Umuntu arahamagagwa agahamagagwa n'Imana. Umuntu rero ntabwo ahamagagwa n'abantu cyangwa ngo yihe kino cyubahiro. Umuntu arahamagagwa. Guhamagagwa ni iki? Iyo umuntu ahamagawe nta muntu aza ngo bikubwire. Nimba utarajyama ngo urabe warota urimo urabwiriza urimo akoresha ibitangaza ntabwo ufite umuhamagaro wo gukorera Imana, ahubwo urimo urashaka icyubahiro cyangwa n'amarangamutima. Icyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Iyo usomye guhera igice cya mbere Bibiliya avuga yuko ngo umutambyi mukuru ngo yashiriweho gutamba ibitambo byiwe no gutambira abandi ibyaha ngo kandi nawe ngo haragire intege nke ngo yihanganira abafite intege nke. Icyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Imana nishimwe. Mose ngo afite imyaka 40 ngo yigeze kujya kugendera bene wabo b'Isirayeli ngo asanga hari umunyegiputa arimo akubita umwisirayeli ngo Mose warangije aramwica aramuhisha aramuhisha. Amaze kumuhisha ngo arigendera bukeye bwaho ngo asanga abisirayeli babiri ngo barimo baragwana ngo arabakiza. Amaze kubakiza ngo baramubwira bate se ninde yaguhaye icyo cyubahiro urimo wishakira icyubahiro. Mose amenya ngo byaramenyekanye. Mose ahita ahunga aja Midiani. Mose yarashatse kwica icyubahiro. Icyo cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana. Mose yishakiye kino cyubahiro, amaze kwishakira kino cyubahiro araciha yica umunyegiputa arimo yishakira icyubahiro. Ariko amaze guhunga amaze imyaka 40 yarahunze, Imana iramusura uwo munsi irambwira ngo Mose we kuri inkweto kwetura kuko ahantu uhagaze arahera. Cya gihe warimo wishakira icyubahiro ariko uyu munsi ndashaka kuguha icyo cyubahiro. Ariko imbere y'uko ndaguha icyo cyubahiro banza ukweture. Iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Icyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana. Abantu be benshi bariha icyubahiro ariko biravuze ngo nta muntu yiha icyo cyubahiro kiretse ahamagawe n'Imana. Imana nishimwe. Kora na Natani na Biramu isomye mu kubara igice cya 16. Kora na Natani na Biramu bigeze kwishakira icyubahiro ngo bahaguruka kugwanya Mose na Aroni, bahaguruka kugwanya abantu bahawe icyubahiro n'Imana, abantu bahamagawe n'Imana ngo bahaguruka kugwanya Aroni. Kora na Natani na Biramu ngo bahagurutse Mose yikubita imbere y'Imana arubama. Umva, umuntu ihamagawe n'Imana, umuntu ihamagawe n'Imana ntabwo agwanisha amagambo. Umuntu ihamagawe n'Imana ntabwo aja kuri za YouTube kugwana. Umuntu ihamagawe n'Imana ntabwo aja kwiyambaza ubuyobozi, ntaja mu rukiko. Umuntu ihamagawe n'Imana iyo ikibazo cyavutse arafukama agasenga. Mose na Aroni bikubita imbere y'Imana barasenga. Kubera iki? Nuko bahamagawe n'Imana. Ikimenyesho kigaragaza umuntu ihamagawe n'Imana, umuntu yahawe n'iki cyubahiro, ntabwo yigwanirira, ntabwo yiyambaza inzego, ahubwo yiyamaza iyamuhamagaye agafukama kuko yahamagawe n'Imana. Iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ngo ahamagawe n'Imana. Datani na Kora na Biramu bakomeje bishakira icyubahiro, bashakira icyubahiro. Mose arabwira ati ejo Imana izigaragaza, izerekana umuntu yahamagawe. Uwe yahamagaye izamwiyegereza ngo bukeye bwaho
ngo Mose ngo aravuga ngo noneho abari ku ruhande gwa Datani na Kora na Biramu baje ku ruhande ariko Kora na Datani na Biramu ntabwo bishaka icyo cyubahiro bashatse abantu 200 na 50 bo kubashikira iyo umuntu ashaka ino cyubahiro hari gihe ashaka amaboko agashaka abantu ariko icyubahiro kimara gihe gito iki cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana abantu ubutaka bwarabamize bagiye ubutaka bwarabamize kubera iki iyo wiyashakiye kino cyubahiro ubutaka bwa umuntu wese aduteza amatwi yishakije cyubahiro ubutaka bwarabumize mu buryo w'umwuka ntabwo ariho ubutaka bwaramumize kubera iki yishakiye kino cyubahiro iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ngo ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni ihamagawe nk'uko na Yesu nawe ntabwo yihamagawe yahamagaye niyamubwiye ngo uyu munsi nakubyaye mu buryo bwa Melkisedeki Imana nishimwe iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe Imana nishimwe Umwami Uziya ngo yatangiye kuyobora afite imyaka 16 uyu mwami yitwa Uziya ngo yatangiye ngo yubaha Imana ngo igihe cyose ngo wari yaramutoje ngo kubaha Imana yitwa Zakariya ngo yakomeje yubaka ngo yubaha Imana ngo noneho Imana ngo imuhumugisha kuko yakomeje ngo ariko amaze gupfa asubira inyuma ngo yayoboye imyaka 52 ariko ngo amaze gukuba agakomeye amaze kuba umuntu akomeye cyane ashaka icyubahiro cy'ubutambyi ariko Imana yamuhaye icyubahiro cy'ubwami ntabwo yamuhaye icyubahiro cy'ubutambyi yishakira icyubahiro cy'ubutambyi ngo yinjira mu rusengero ngo aje gutamba ibitambo ngo aho agiye kubitamba umutambyi mukuru ngo aramukwirikira ngo haguruka ngo abatambyi 80 baramukwirikira mu rusengero amubwira ati Uziya we urimo wishakira icyo cyubahiro ntabwo uri bukibone iki cyubahiro ni icy'abatambyi nabahamagawe iki cyubahiro nicyo cyagenewe abantu bahamagawe icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe bishakira kino cyubahiro iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana ngo kibarakariye ngo ibibembe bimuzaho biza kuri Uziya kubera iki yashatse kino cyubahiro ngo baramusunika yihuta kuva mu rusengero ikibuze muri iki gihe habuze abatambyi b'intwari kuko hagurutse abatambyi 80 bagenda basura umwami baravuga ati wa mwami we urimo ushaka kino cyubahiro ariko icyubahiro nta muntu yakiguhaye kandi ntabwo uri bukibone kuko icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana Uziya yarinda apfa ariko ibibembe baramukingirana aja mukato akakato rero ntabwo katangiye umunsi ntabwo katangiye muri imizi akakato katangiye kera Uziya yarinda apfa ari mukato yari umwami kubera iki yarinda apfa nuko yishaka kino cyubahiro iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe iki cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe umuhungu w'umupasiteri yishakiye icyubahiro yabona ngene se bamwakira yagiye mu ivuga butumwa bakamwakira akabona icyubahiro bamuha umuhungu umunsi ubabwira ati papa nanjye ufite umuhamagaro ariko nyina aramubwira ati mwana nta muhamagaro ufite ahubwo nuko urubona ngene se bamwakira akomeza ati papa mfite umuhamagaro se birangije ko yatitirije se aramusengera amusengera ubwarimu nyuma none bamuhereza umudugudu mushasha uwo mudugudu yagomba kubaho ntabwo yagomba gutaha yagomba kuba kuri uwo mudugudu noneho amara iminsi 3 atajya noneho haba hageze kwinjiza iteraniro none abakristo baraza barakomanga bati mwarimu harageze kwinjiza iteraniro harageze iteraniro bumva arimo ararinda aravuga ati mama akambwira yuko nta muhamagara afite mama akambwira yuko nta muhamagara afite mama akambwira kuko nta muhamagara afite byarangiye bivuye kubera iki yishakiye icyubahiro iki cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe iki cyubahiro nta muntu uciha iki cyubahiro ntabwo usunika ntabwo ugwana ngo ukure umuntu iyo usunitse umuntu ukamukura ku ntebe yicaye ukamukura ku ntebe yicaye ugashaka amaboko ugashaka abantu bagwanye uyu muntu ukishakira abantu kugira ngo mumuhirike mumuvaneho icyo gihe uba wicaye ku ntumbi mu buryo bwo mu mwuka umuntu wamwishe kuko ahantu ntabwo wari kuhagera ariko kuko ushaka uwo mwanya urashaka uburyo wamugwanye ngene wamuhirika ngo umuvaneho icyo gihe uwo uba wicaye ku ntumbi abantu benshi bicaye ku ntumbi kubera iki bicaye ku ntumbi barabisha abantu mu buryo bwo mu mwuka bishaka icyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe Imana nishimwe umuhungu umwe wa Gideyoni yitwa Abimeleki yishakiye kino cyubahiro ngo yabonye se ngo apfuye agenda kwa Abayinarume ngo abagisha inama arababwira ate se ko afite abantu 70 afite abahungu 70 ese murashaka yuko muyoborwa n'abantu 70 cyangwa mwayoborwa nanje kandi murazi yuko nkomoka mu muryango iwanyu
baravuga bati noneho ni wowe watuyobora ngo agera yica abo bavukana 70 bose abakizose arangije yihico cyubahiro aba cyo cyubahiro ariko cyo cyubahiro yakimaze igihe gito icyo cyubahiro yakimaze igihe gito yapfuye nabe bamuteye ngasiro kubera iki yishaka ino cyubahiro iki cyubahiro yishakiye iki cyubahiro ukimara igihe gito urangiza nabe iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe cyuti uduteza amatwi ntukishakire iki cyubahiro nta muntu uciha nta muntu agihabwa n'abantu hari gihe umuntu atura hari gihe n'umuntu yitanga ku murimo w'Imana ati nshingiye ku murimo w'Imana nitanze 5 million ariko izi 5 million akaba atari ukunda umurimo w'Imana akaba ari gushaka ko bamuha iki cyubahiro rero cyuti yaje uduteza amatwi nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana icyo cyubahiro niba kigwa bati turakeneye tugusengera uzavuga uti rero iki cyubahiro rwose umuragize neza ko mwarimo mpaye iki cyubahiro ariko nta bintu niyumvamwo nta juye Imana numva ntabwo ndajyama ngo nari ndarutambwiriza icyo cyubahiro rero ntuzaceme nunacemera icyo cyubahiro uzavuga ihawe n'abantu ntabwo uzavuga ihawe n'Imana iki cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe Imana nishimwe umuhungu wa Dawidi yitwa Abusalomu uyu muhungu wa Dawidi yitwa Abusalomu ngo yishaka ino cyubahiro ngo yavyuka mu gitondo ubwa mbere yashatse ingabo ngo 50 ashaka n'amagari yo kugenderaho ngo akazinduka mu gatondo agatega abantu bari baje kumwama akababwira ati inshuti yanjye ati kikugenza niki ati kikugenza niki ati narenje ku nafite urubanza ati yanza kuba n'umuyobozi ati nari gukemura ikibazo vuba vuba gitugenda ngo imitima yose y'Abisirayeli ija kuri Abusalomu Abusalomu ngo ibyo bintu yabikoze imyaka 4 arimo ashaka icyubahiro iyo myaka 4 ngushize abwira se Dawidi aravuga ati rero cagiye nari narahunze nasezerana n'Imana yuko nzaja kwitura igitambo nyemera rero njibe Heburoni nje gutanga igitambo ariko yarimo yishakira icyubahiro ngo ashaka abantu 200 abo bantu 200 barajana ariko batazi ikimujanye wagiye kwicyubahiro ngo arangije atuma ko Hituferi kuko Hituferi ngo yari umujanama wa Dawidi Hituferi ngo inama yagira yacamu Hituferi Imana ikurinde Hitiferi Hitiferi inama yiwe icamu azi kugira abantu inama mbi y'ubugome ba Hitiferi barahari Imana ikurinde Hitiferi ariko Dawidi ngo abwira Hushanya abwira ati Hushanya we genda uzanyishire inama ya Hitiferi Imana nishimwe Abusalomu rero ngo inyuma y'imyaka 4 iyi myaka 4 yarimo yishakira imyaka 4 gushize yishaka icyo cyubahiro Abusalomu yapfuye nabi kubera iki yishaka iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe nta muntu iki cyubahiro kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe nkuko twabivuze iki cyubahiro mu Kigiriki bacita time iki cyubahiro rero twavuze ko iki cyubahiro kiri ubwoko butatu icyubahiro hari icyubahiro cyo kuzamuka mu ntera mu buryo bw'isi icyubahiro kwenda muri Daniyeli gice cya 2 ku murongo wa 6 icyubahiro turimo turaganira cyagenewe abakozi b'Imana kiri mu Baheburayo icyubahiro cya 3 ni icyubahiro tuzahabwa Yesu ni nahishugwa icyubahiro rero kiri muri Petero wa 1 igice cya 2 ku murongo wa 7 icyubahiro rero nubwo wagerageza icyubahiro cya 3 nubwo wagerageza nubwo watekenika nubwo washaka amafaranga icyubahiro nubwo ntabwo wakibona ariko icyubahiro ibi byubahiro bibiri by'isi ni by'Imana ushobora kubishaka ariko nubwo wabishaka icyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe icyubahiro rero nshuti yanje nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe umuhungu wa Dawidi yitwa Adoniya nawe yishaka kino cyubahiro ariyimika yimika se akiriho yishaka kino cyubahiro ariko yarangije nabi yapfuye kubera iki yishaka kino cyubahiro icyubahiro yucihaye kimara igihe gito nshuti duteze amatwi icyubahiro cy'Imana nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe hari bigaragaza umuntu ashaka kino cyubahiro abantu bishakira kino cyubahiro kizakugaragariza abantu bashaka icyubahiro icyambere barabesha abantu bashaka kino cyubahiro baragambana abantu bashaka kino cyubahiro batanga za ruswa abantu bashaka kino cyubahiro bikundiriza abayobozi abantu bashaka kino cyubahiro nta byaha na bimwe bakora ibyaha byose uko barimo bishakira iki cyubahiro ariko icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe iki cyubahiro rero nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko na Yesu ubwe ati yaje cyubahiro ngo yagihawe niyamubwiye ngo uyu munsi ndakubyaye mu buryo bwa Melkisedeki Imana ibaho umugisha cyane abantu bateze umutwe bateze amatwi irembo Giza TV nuko icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nkuko Aroni yahamagawe tukaba tubashimiye tubamenyesha yuko icyubahiro nta muntu uciha ntukishakire icyubahiro kandi icyubahiro iyo ushaka gushika icyubahiro iyo ushaka kugishaka n'ubugwayi ese ubwo bugwayi bwa bwaragufashe
ubwayi bwa bwaragufashe bwo kwishaka icyubahiro ese icyubahiro ufite wagihawe n'Imana cyangwa wagihawe n'abantu cyangwa icyubahiro wagihawe waracishakiye ariko icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko yahamagawe nimba warishaka icyo cyubahiro uzagisubiza icyo cyubahiro kuko nta mugisha uzakibonaho nta mugisha uzabona ahubwo iyo ucishaka icyo cyubahiro mu buryo w'umwuka mu buryo w'umwuka uba uri bibembe abantu bacera bibembe kubera iki bishaka ino cyubahiro ngo sawe nawe umunsi umwe ngo yigeze kwishaka icyubahiro imana yamuhaye icyubahiro cy'ubwami ariko ngo umunsi umwe ngo ashaka kwishakira icyubahiro cy'ubutambyi nacyo imana yarabwiye Sawuli Samuel yarabwiye Sawuli ati Sawuli we uzantegereza iminsi irindwi kugeza igihe nzazira icyo cyubahiro nzagusengere noneho ngo Samuel ngo agitinze kuri randevu bari bahanye agitinze kuri randevu ngo Sawuli ngo afata ibyotero ngo atambe ngo Samuel ngo barahageze aramubaza se ibintu wakoze nibiki ko nakubwiye ngo ntegereze ibintu ukoze nibiki ko wishaka icyo cyubahiro cy'ubutambyi aramubwira ngo none n'icyo cyubahiro ko wagiha Imana irakikwambuye ahubwo igihaye mugenzi wawe yamaze kubona umuntu afite umutima nk'uko ashaka kubera iki ishaka iyo ushaka kino cyubahiro n'icyo wari ufite iyo ushaka kino cyubahiro cy'ubutambyi iyo ushaka kino cyubahiro cy'ubutambyi n'icyo wari ufite Imana irakikwambura iki cyubahiro cy'ubutambyi nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe iki cyubahiro rero ntabwo umuntu waza kwakubwira ngo Imana iravuze ngo iki cyubahiro ngo uragihawe ubwiye kubona iki cyubahiro nuko aza kukubwira nawe ibintu usanzwe uzi nimba Imana itaragusura nimba utarara uvugana n'Imana nimba utarara urimo urabwiriza nimba utarara urimo urakoresha ibimenyetso n'ibitangaza uri mu nzozi urota ntuzavuga ngo ufite uwo muhamagaro ahubwo uzamenya ngo cyubahiro urimo urashiha cyangwa gihawe n'abantu fiti muduteze amatwi icyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe dukaba tubashimiye tubabwira ngo Imana yumugisha w'umugisha cyane ariko nuko icyo cyubahiro kuko icyo cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe Imana ibaho umugisha dukaba tubashimiye amen mana turagushimiye tugushimiye ku mbabazi zawe tugushimiye ku bw'ijambo ryawe iki cyubahiro nta muntu uciha kiretse ahamagawe n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe reka abantu ntibishake kino cyubahiro ariko iki cyubahiro bagihabwe nawe nk'uko Aroni atihaye kino cyubahiro yagihawe niyamuhamagaye nk'uko na Yesu ubwiwe atihaye kino cyubahiro ahubwo yagihawe niyamubwiye ngo uyu munsi ndakubyaye mu buryo bwa Melikisedeki fasha abantu babo bategereze igihe ntibishake iki cyubahiro ntibicire inzira kandi nabo wahamagaye ubashigikire ubaye kuguma mu buntu bwawe tugushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu amen.